twongeye kubasuhuza turabifuriza kugira ibihe byiza abadukurikiye kuri Primo Media Rwanda tunabifuriza kugira igitondo cyiza Clement. Yego. Amahoro. Kuri twese. Wazindutse. Bisanzwe kuzinduka. Umurimo no wakare. Umubyizi no wakare. Ubwo bari n'abaturushije. Ariko wenda ubwo ari mu mpeshyi ariko wabonye ko ku munsi w'ejo akavura kaguye i Kigali gake n'ubujojo. Ari kumenya atari hose still. Kora ko nabo butumwa nakire bamwe bambwiraga yuko ati se yaguye hehe. Yego. Wenda twebweho twari turi yaraguye. Twari turi Igikondo. Ahantu hitwa ku Kimisange. Twari twagiye kureba imikorere yaho inzego z'ibanze zaho dusanga umugenzuzi w'inzego z'ibanze. Oya ntabwo ari umugenzuzi ariko twarahageze just. Yego. Hari ibyo twari twagiye mu masaha ya 2 rwose n'iminota mike nibwo z'ijoro mbere ko match itsindagira bigega urayizi se. Yego. No kuvuga kiriya mvura yaguye ni mugoroba. Iratsindagira ibigega. Ni mu gihe imyaka ubundi bayeze bamaze kuyishyira mu bigega bahunitse ikabitsindagira muri gutsindagira kugira ngo bongeremo n'indi myaka nicyo mvugo ivuga niyo mvura igwa icyo gihe. Ariko se n'insindagira ni mungira. Oya mungira mirariza mu kwa munane. Yo muri Nyakanga niyo nsindagira bigega. Kuko ubu turi muri Nyakanga ahubwo muri Kamena. Kanama nyine navuze ngo yo muri Nyakanga niyo nsindagira bigega yo muri Kanama nizaba ari mungira mirara. Yego. Clement bimeze bite se? Urebye tumeze neza nta kibazo. Dufite amakuru tujye kuganiraho muri iki gitondo. I think ko abantu bamwe babyutse ariko hari abandi batarabyuka bo mu bihugu bimwe na bimwe. Niho isi bera isi. Yego, ni nayo mpamvu abantu bamwe bavuga bati isi ntabwo izarangirira rimwe. Nitagira amasaha amwe igenderaho. Rangirira rimwe mwe mubikura. Ubundi se ndi uzayirangiza buriya ra? No. Ko ari ibintu biba bigoye ubundi ari ibintu ushyira ngo mu dukubo. Ibintu by'imyemerere no kwemera uko ibintu bizagenda ntabwo nkunda kubijyaho impaka cyane kubera ko ntabwo mbizi. Hanyuma tugiye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yego. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hari muri Karemi muri ntara ya Tanganyika ubwo ngubwo ko Karemi no murwa makuru w'intara ya Tanganyika. Yego, ni nko Chopo ari Kisangani ni intara nako ni umurwa mukuru w'intara ya Chopo. Yego. Baravuga bati muri Karemi hari kuba imikwabi ikomeye kubera ko batekereza ko AFC/M23 ishobora kuhagera. Cyo ni cyambere. Icya kabiri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gihari ni ukuvuga ko kuri ubu ngubu tariki 15 ku munsi w'ejo baravugaga bati amasezerano ya Washington ateganya ko ingabo z'u Rwanda zagombaga kuba zavuye ku butaka bwa Kongo koko niba ziriyo mu gihe Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni imvugo ebyiri zitandukanye. Amerika ivuga ko ari ingabo z'u Rwanda, u Rwanda rukavuga ko ari ingamba z'ubwirinzi. Ibyo nabyo ni ibintu bitarasobanuka kugeza ubu kuki umwe avuga ibi undi akavuga ibi. Yego. Icya gatatu hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Igoma ahoherejwe twarabivuze abofisiye 3 ba FARDC bagiye kureba yubahirizwa ry'iby'impande zombi zemeranyije gushyira mu bikorwa. Yego. Hari ikindi urebye ni ibyo ngibyo. Tugiye kureba muri make muri iki gitondo tariki 16 z'ukwezi kwa karindwi ni iki twakwitega muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hagendewe kuri ibyo bintu byose uko ari bitatu. Wende dushobora no kuza kongeramo ibindi kubera ko nka Karemi ntabwo umuntu yibaza uburyo na mbere hagiye havugwa ko hagiye haba imikwabu igamije gufata abantu. Umwaka ushize yarabaye. Yego. Umwaka ushize mu mpera za 2025 ubwo ihuriro ariko batarabana ihuriro bwabyo muri cya gihe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo AFC/M23 mu kwezi kwa mbere ku mwaka ushize ikimara gufata umujyi wa Goma. Mu kwezi kwa kabiri igafata umujyi wa Bukavu ariko noneho nanone mu mpera za 2025 ifata Uvira. Nibwo hatangiye kuba iyo mikwabu nanone yo gufata abantu bakekaga yuko bafite aho bahuriye na AFC/M23 bavuga bati wasanga ari intasi baje gutata naho guverineri intara ya Katanga ya Tanganyika yavugaga ko batashaka ko ngo iriya ntara yafatwa na AFC/M23
n'u Rwanda bo bavuga gutyo AFC 23 n'u Rwanda ariko kuba byongeye kugaruka nanone uyu munsi urebye ku ruhande rw'ubutegetsi bwa Kinshasa twabonye depite Bitakwira mu nteko ishinga amategeko ya Kongo atabaza minisitiri w'ingabo n'umugaba mukuru w'ingabo ngo batabare vuba na bwangu kora ko AFC 23 guhumekera mu marembo ya Baraka kandi gufata Baraka egare kuba wageze Karemi yego muri Tanganyika kuba rero hari ubwoba hatangiye n'ibikorwa by'imikwabu byaherukaga umwaka ushize 2025 bikaba byongeye kugaruka uyu munsi aho rwose ku itariki yo kuri 15 hari kuri wa gatatu biriwe muri uyo mikwabu bafata abantu bose bakekaho kuba baba badafite ibyangombwa cyangwa n'undi wari bashobora gukeka ati umuntu no gukekwa bakabafungiye n'ubundi muri gereza ya Karemi hariya bavuga ati ubutabera barebe ngo bimeze bite ariko no kuvuga ngo hari ikikwango ko AFC 23 bitewe n'imbaraga yakoresheje mu kwigarurira Mikenke kuva muri ya nyuguti ya O twagarutse mu biganiro byacu byatambutse kugira ngo ikoreshe izo mbaraga yigarurire point zero yagenzurwaga n'ihuriro ry'ingabo za leta ubwo ni FARDC point zero ubwo abadukurikira twakunze kuyigaragaza nka rompo yo kwa Rando yego ishobora kuba ijya ku kibuga cy'indege ikajya kuri stade Amahoro ikanyura hari inyuma uhinguka kuri Teledisi ukanyura hari imbere kwa Rando n'ubundi ugana ku Gishushu ku muhanda wundi ushobora no kumanuka erega Wagiremera ukamanuka Gisimenti oya naho ushobora no kuharenga utarajya kuri Zaria Court kuri Cogebanque umanuka kuri Cogebanque ukajya muri ya mihanda yo hasi ya mihanda y'inyuma hariya point zero iri strategique ku yego kora kurumva ni imihanda yerekeza muri Baraka yerekeza Uvira yerekeza n'ubundi mu Minembwe noneho ni ku musozi ariko noneho umusozi ukaba ufite ihuriro ry'iyo mihanda yose kuburimo rero izo nzira zose uri kuzigenzura kwigarurira rero ibyo bice bya point zero kuva mu kwezi kwa gatatu nyuma y'amezi 4 byari bifite icyo bivuze kuri iryo huriro AFC 23 kuri gutakaza iyo point zero nabyo bigatakazwa na FARDC Wazalendo FDLR ingabo z'u Burundi abacancuro muri rusange Sepanwari Hibu ubwaburo bwinshi nyine nabashobora gushaka umusururu ugakomeza kushakisha troshi ku manywa none no gukomeza kubahinda gukomeza kubaherekeza ati turakomeza kubagenda tubasubiza inyuma Baraka Karemi Baraka uvuye muri Baraka ntahandi uhita winjira uvuye muri Kivu y'Amajyepfo winjiye Karemi kuba rero imikwabo yaririwe iba abantu bagatabwa muri yombi benshi muri rusange urebye ya mpuruza n'ubundi wavuga ko Bitakwira rafite amakuru yego ariko ubwoba bukomeje kuba bwose ese n'ubwo ubwoba bukomeje kuba bwose M23 yabifite umugambi wo kuhafata ishobora kuba M23 irwana ivuga ko nta mugambi wo gufata iti turafata dufata iki ivuga ko nta mugambi wo gufata ko turi iwacu iwanyu ufata iki ariko impungenge ntabwo zabura ku ruhande rwa Kinshasa FARDC ndetse no mu ntara ya Tanganyika muri rusange kubera ko baravuga ko ubwabo nta no gwanemera kwitarimo baravuga ngo bashobora kuba barimo ariko reka dukore n'umukwabo kureba niba bashobora kuba baramaze kwinjira cyangwa bashaka kwinjira niyo mpamvu bakoze iriya mikwabo hanyuma rero uziko ari n'amashusho yakorekeje ku mbuga nkoranyambaga agaragaza urubyiruko rwinshi rwambaye ubusa hejuru bamaze gufata bagata muri yombi bakekwaho kuba hari aho baba bahuriye n'ibyo bikorwa cyangwa se ari abantu bo gukemangwa noneho wareba yuko M23 umugambi wayo yatangaje ngo ni mu rwego rwo gukumira cyangwa se gucunga umutekano no kureba ngo icyahungabanya muri rusange umutekano ariko urabizi ko guverineri wiriya ntara n'ubundi ya Katanga nako yatanganyika we ibyo agenda atangaza aravuga yuko rwose bazakora igishoboka cyose kugira ngo iriya ntara itinjirirwa nabo yita FC 23 akavuga ko n'u Rwanda muri rusange ukabona yuko byanze bikunze zirambaraga zashizwemo babacacuro twavuze mu biganiro byacu byatambutse mu minsi mike bakomeje kwinjira hariya muri Karemi ubwo ni iruhande rwa Tanganyika kandi Tanganyika ikora kuri Repubulika Demokarasi ya Kongo no Burundi na Tanzania ukabona ko byanze bikunze nta nduru buryo ipfa kuvugira ubusa ku musozi kirazira
So Clement, ubu ngubu rero ikintu gitangiye kwibazwa muri Repubulika Demokarasi ya Kongo ni kuki ari bwo uyu munsi wabonye Minisitiri w'Ingabo asura inganda z'intwaro yego muri Misiri. Abantu bakibaza Gikabombo Mwande ya Vita. Abantu bakibaza ngo Repubulika Demokarasi ya Kongo Tshisekedi yaravuze ati barambeshye mu gisirikare, bambwira ko dufite igisirikare gikomeye ariko iyo ngenzuye mbona none igisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Kongo Senateri Vode avuga ko kivanze na FRDC na FDLR nicyo kigiye kujya gukaza imyitozo. Ubundi ushobora kuvuga ngo ni FDLR ni FRDC. Yego. Hatari FDLR FARDC ushobora kushaka ukayibura. Kubera yuko urebye imbaraga n'abarwana ku rugamba usanga muri burasirazuba bwa Kongo abantu barwana ku rugamba n'igisirikare cy'u Burundi ndetse na FDLR. Yego. Kubona ubundi ingabo za Repubulika Demokarasi ya Kongo FARDC barivanze na FDLR bakaba bakorana umunsi ku munsi ku murongo w'urugamba, imbere hakaba haba hari FDLR ni igaragara mu bikorwa bya gisirikare no gutanga imyitozo n'amahugurwa ya gisirikare, bari kuri payroll y'igisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Kongo FARDC, nubwo nabo bakora ibindi bikorwa bindi bibaha amafaranga. Ntabwo ari uguhembwa gusa na FARDC kuko bagira ibirombe, batwika amakara, baracuruza. Noneho kuba rero bajya mu mahugurwa n'ubundi mu Misiri, ukabona ko hari abinjiye mu Misiri bitwa FARDC kandi FARDC gare FDLR kuko barakorana handi ni handi, ntabwo n'ubundi wabatandukanye kuko nge mvuga ko banywanye, kandi abantu banywanye ubwabyo kubatandukanya kirazira biranagoye. Ntabwo rero n'ubundi mu minsi ishize twabonye na raporo twarayivuze hano y'impuguke za Loni igaragaza ko hari abasirikare ba FDLR cyangwa se barwanye ba FDLR boherejwe mu mahugurwa imbere no hanze y'igihugu. Yego. None se niba hari boherezwa imbere no hanze y'igihugu kandi byoherezwa barahinduriwe imyirondoro, hari n'abamaze gusenyerwa muri Wazalendu kugira ngo bizagaragare ko niyo FDLR itakibaho, ariko bareyero mabazi ngo aho yehereye twabashyize muri Wazalendu ni nko kubatiza kugira ngo tuyobye amarari, ariko turabizi yego ko mudahari, ariko niba dusanzwe dukorana muri rusange tukatuzi ko ari mwebwe mufite ubushongore n'ubukaka, harimwe musanzwe mudufasha mu myitozo imbere ku rugamba, rimwe banyamugenda mu imbere no mu myitozo yo hanze n'imbere y'igihugu niho baragenda. Ntabwo watandukanya rero n'ubundi nitujya kongerera ubushobozi igisirikare turahera kuri mwe uko ni mwebwe musanzwe mufite ubwo bushobozi, ni namwe musanzwe mudufasha. Ntabwo n'ubundi rero wahita uvuga ngo abagiye mu myitozo mu Misiri uvuge ngo yabari FARDC gusa kuko n'ubundi basanzwe bakorana kandi no kubatandukanya biragoye. Kandi noneho si no muri Repubulika Demokarasi ya Kongo gusa, n'ubundi no mu Burundi urabizi ko harimo na benshi binjiye no mu butegetsi no mu mitegekere y'igihugu, n'amazina ku karubanda ajya hanze ahari muri rusange ku Burundi na Repubulika Demokarasi ya Kongo ku mikoranire y'uyu mutwe w'iterabwoba FDLR ugizwe na bamwe mu basi bahekuye u Rwanda mu myaka 32 ishize. Ibyo bihugu byombi imikoranire irahari kandi na raporo zirabigaragaza. None Clement, hari icyo witeze se kizavamo muri iyo myitozo se? Ariko sinkomeze kukubaza ko turi mu kiganiro. Ndakomeje kukubaza nkabona nawe uri gusubiza, nkaho ndi kubariza inyuma ya kamera. Twagiye twikorera ikiganiro twibere inyuma ya kamera. Abantu bari banagukumbuye ariko no kuri kamera. Nge mba naho ngaho ntacyo biba bimbwiye. Yego nta kibazo mu cyaro. Ariko nyine jya umbwira nawe niba ari ngombwa kumbaza. Yego icyo wari uvuze ngo hari ikizavamo. Urebye kizavamo n'ubundi niba tureba ihuriro AFC 23 mu burasirazuba bwa Kongo, muri iyi mirwano imaze imyaka hafi 5 kuko no kuva 2021 mu kwezi ko Gushyingo. Yego mu kwa 11. Mu kwa 11 na 21. Ubu turi mu kwa 7 harabura amezi 4 ngo imyaka 5 yuzure. Urebye ibisirikare by'ibihugu bitandukanye dushyize muri iyo mitwe y'abacancuru iva mu bindi bihugu bitandukanye yarwanye na AFC 23 cyangwa se M23 muri rusange cyangwa se ARC cya gisirikare cya M23. Yego wasanga barenga ibihugu 10 na
n'ubundi wakwibaza ngo ariko nabo bakavuga ko bashyigikiwe n'u Rwanda, bavuga ko bashyigikiwe n'u Rwanda kubwo kandi u Rwanda rukaba igihugu gifite igisirikare ariko nacyo niba AFC 23 babivuze muri uwo mwandiko muri Afurika bibaye uko nk'uko babivuga ari igihugu kimwe sibyo gishyigikiye uwo muntu umwe n'ubundi kikarwanya ibyo bihugu by'isi yose kuko uraza gusanga harimo n'abo bacancuro bavuye ku migabane itandukanye. Ariko Clement reka nkubwire ntabwo sinshobora kuvuga ngo u Rwanda rushyigikiye AFC 23 cyangwa u Rwanda nayo cyaruyiha ibyo aba muri raporo bashuti bawe bakora muri Loni bapfutso bayinshuti ariko bibaye ari nabyo wa mugani wawe igihugu kimwe kizaye kurwana na SADC yose kikarwana na East Africa yose kikarwana n'abacanco bo muri Colombia no muri Salvador muri Amerika igihugu kimeze gite muri Amerika na Israel na Turkiya no Bubiligi no Faransa yego ubundi cyo ni igihugu Angola Burundi Tanzania ubwabyo ryo ntahita nkubwira ngo nari ngiye ndi kugusubiza aho ngaho navugaga ngo turebye muri iyo myaka 5 hafi 5 ibura mezane ukareba bose barwanye uteranyije ibyo bihugu byose ukabireba birenga ahubwo twari tuvuze 10 na bingahe dushaka no kurenga uko nka SADC ubwayo ibihugu binyamiryango tuvanye wenda Kongo yari yatabawe ni ibihugu 15 na Kongo 16 washyiraho ibindi biri muri uwo mwandiko usanga ari ibihugu byinshi ariko noneho niyo myitozo niyo wayijyamo gushyiraho harya Colombia yego El Salvador babandi burijwe Ubufaransa Ububiligi Ubufaransa Ububiligi Israel urumva abo ngabo bose bagenda bavugwa mu mwandiko Burundi nturabushyiramo haraburijwe uriye yabwiye wa mugabo wari Eric Princess oya hari umugabo wari umuvugizi wa FARDC Wiringoma yabwiye ngo quickly no mu France uriya wari mu batoza yari mu batoza ba Romania ariko we yari umutoza wabo ariko atari umunyaromania ari implicated no mu France yego Romania hagure itayinjiramo muri ibyo twavugaga yego handi abo ngabo nabo bamenyekanye muri rusange hari n'abandi bandi baba ariyo mu buryo buhishe yego ubona uko ari ibyo bihugu byose ushobora kugenda ureba niyo myitozo niyo wajya kuyikora ntabwo ari imyitozo yo kuza ngo uhite ushyira mu bikorwa mu gitondo umunsi umwe ako kanya sibyo imyitozo yego urayikora yego kandi abagiye kuyikora ni imbarwa nabo bagomba kuza bakayiha abandi bikaba uruhererekane kugeza igihe ubwo ishyirwa mu bikorwa kuri kibuga cyangwa se ku murongo w'urugamba noneho wanareba iyo myitozo yego ku murongo w'urugamba ubishyiraho n'impamvu y'ikirwanirwa ikirwanirwa nacyo nimwe mu iturufu yifashishwa mu gutuma urugamba ushobora kurutsinda cyangwa ngo hari abasirikare b'abarundi bavuze bari baragoteye kigeze yego 250 650 bakomeje kugenda bihenga yego bararenga 650 kandi Uburundi bwo hora bwoherezayo gusa ntago twari twabona bwahinduye ukibaza aba bantu amaherezo zabayaye kano karere karimo intambara mbatanye mbayobore karimo intambara iremereye mbatanye mbayobore kuko ubwabyo mbatanye mbayobore ubwanyu ni ukubatanya kandi nkoresheje mwebwe hagati muri mwebwe nk'ubu wabonye Perezida Evariste Ndayishimiye yego yandikiye Fare Nyasimbe yandikira Museveni Kisekedi hubwo Kisekedi yandikiye Ndayishimiye yandikira Nyasimbe na Museveni yandikira na Museveni yego ni ubutumwa bwayoherejwe rwose muri ibyo bihugu bitatu biri mu bice bitandukanye urebye umugabane wa Afurika uko uteye wenda hari bibiri muri Afurika y'Uburasirazuba hari ikibazo njya nibaza mwese abantu tuganira mutarashobora kunsubiza nawe afite 50% y'igisubizo nge ntabwo nshaka kuza muri icyo gisubizo ariko nubwo bagifite nubwo nabo ngifite singishaka yego ubundi Uganda ihagaze mu bibazo bya Kongo none se Uganda ihagaze mu bibazo bya Kongo mu mwaka wa 2024 ubimbwire mu buryo buri clean and clear mu mwaka wa 2024 General Muhozi umugaba mukuru w'ingabo za Uganda yatangaje ko vuba cyane tuzabona abacancuro muri Demokarasi ya Kongo bahambirijwe Repubulika Demokarasi ya Kongo ko General Muhozi ntiyarwanye na General Major Paul Kagame ntabwo barwananye gushyira kaliba ku yindi ariko karibu ubu ngubu muzehe nanone ari kuva kuri top afite icungu nose Museveni avuga kangahe muri ibi bibazo tubona hano Kisekedi yoherereza
Museveni nkande none se kuki wamusaba ko ahindura guverineri akamuhindura aramuhereza nka perezida ariko nawe afite abandi birageraho ariko none icyo nshaka kukubwira ni ukuvuga ngo niba yaratubwiye ibintu tukabibona niba M23 tuvuga 2021 mu Gushyingo yinjiye ivuye hehe yari ivuye muri Uganda kandi Uganda n'ubundi Kongo ntishyira mu majwi kandi uwo yakavuga ko yayiteye niho yaturutse kandi noneho Repubulika Demokarasi ya Kongo na Uganda ntiragaragaza ko ifitanye ikibazo na AFC 23 kandi noneho niyo Kivu y'Amajyepfo tuvuga ubwabyo y'Amajyaruguru na Ituri ni uburasirazuba bwa Kongo kandi Uganda iri muri burasirazuba bwa Kongo mu ntara ya Ituri kandi mu ntara ya Ituri ntabwo AFC 23 yari yagirana ikibazo n'intara ya Ituri cyangwa abasirikare ba Uganda bari mu ntara ya Ituri. Afite impamvu nkoje ikibazo nuko Uganda iri hariya nawe urabivuze ngo abateye baturutse Uganda yego baturutse Uganda hakondanwa u Rwanda nta kintu wumvamo nibyo nkubwira nyine ko hari icyo nyine kuba abantu bateye baturutse mu rugo rwawe ariko ntumwikome ari ukondana hari ikirimo nyine aho ngaho hari icy'ubutegetsi bwa Kinshasa we n'ubu mu minsi ishize kwandikira Museveni oya si no kumwandikira mu kwezi kwa gatanu cy'ubundi siramo mu kwezi kwa gatanu mu mezi abirashize Kisekedi yari muri Uganda bagirana n'amasezerano arenze 6 y'imikoranire mu nzego zitandukanye harimo n'iby'umutekano byo barakomezaga kubitsura ko bimaze igihe bishingiye ku ntara ya Ituri ku Bahima n'Abahema muri Uganda barita tw'Abahima bagera muri Kongo kuri iriya ntara yaho zigi ku gice cya Kongo bakitwa Abahema ari na mpamvu Uganda ijya kurwanayo hariya Perezida Kagame uheruka kumubona na Perezida Museveni yari haciyemo imyaka sawa kadukomeza ikiganiro niba haciyemo imyaka ubwo twikomeza ikiganiro kuko ibyo ntabwo ari ibintu bisanzwe ariko abantu bakurikira barabizi kubera ko n'umubano w'u Rwanda na Uganda ntabwo umaze igihe kinini uzahuwe kandi no kuzahurwa ntabwo wazahuwe na perezida wa Uganda Museveni wazamuwe na Muhoozi Kainerugaba ntacyo wumvamo ariko nibyo nakubwira ariko kutabwira abantu icyo wumva oye icyo numvamo nawe babwire badukurikiye nawe igisubizo uragifite yababwire Clement wowe nibyo ushaka kugira nta bibazo ubundi bya hano mu karere bishobora kuba byagera no ku gisubizo cya nyuma Uganda itafitemo akaboko nibyo ngibyo kuko ubundi nka perezida Museveni yitwara nka Duwayi wa Afrika y'Uburasirazuba wabonye ko hatangiwe n'umushinga wo kuvuga ngo Afrika y'Uburasirazuba yishyire hamwe dushake n'indi uzayiyobora yumva ko ari we wagombye kuba na perezida wa Afrika y'Uburasirazuba ngira ngo n'uwo mujyi washaka akavuga ati Muhoozi naba ndeberera ubutegetsi oya nawe ndashobora no kubavuga oya naba ndeberera ubutegetsi mbe nshaka uburyo nategeka Afrika yanyu mu gihe cyaba kishoboka ibyo ngibyo nabyo biri muri uwo mwandiko ntabwo umuntu yabyirengagiza kuba rero yongeye koherezayo iyi ntumwe ikajyana buno butumwa aherukayo nawe mu kwezi kwa gatanu ukareba n'ibyaganiriweho kuko urumva ni tuwa cyangwa se ndayishimiye icyo nako Tshisekedi cyakoze ni tuwa ariko iyo tuwa urebeye kuri Nyasimbe nawe bo abantu diplomatically minisitiri ushinzwe kwishyira hamwe kwa karere yego niwe yatumye urawo muri Kongo Floribert Anzurine diplomatically abantu ntibakabone ngo umuntu yavuye hagiye mujye munareba yavuye hagiye aho yagiye naho yavuye bafitanye mubano ki muri diplomasi noneho umwuka uhari ni uwuhe kuko mu Burundi ni umuyobozi wa Afrika yunze ubumwe uyu munsi yego muri Uganda mbere yo kuva mu Burundi haherukayo intumwa ntabwo turazita intumwa nubwo ari intumwa perezida w'u Burundi aheruka mu kwezi kwa gatandatu gushize i Kinshasa nyuma yuko avuye i Kinshasa abatavuga rumwe n'ubutegetsi baje mu Burundi bahura na perezida Evariste Ndayishimiye ubwo urenze byanyu byo kubatiza ingabo mwavuze ibyo by'ingabo byihorere ntabwo we mwabatije ngo ingabo zigenda ngo zitambaye ngo ibyo wenda n'ibindi byihorere twarebaga bijyanye n'izo mpande zombi akeneye no kumenya ngo se ko nagutumye ngo untumikire utumire ba bantu tutavuga rumwe n'ubutegetsi ubangerezeho ubutumwa nyuma yuko muganiriye
byagenze biti. ariko bya banabivugana kuri telefone, banabivuga kuri telefone, ariko noneho hari iby'ibintu noneho ugira ngo tugende umuganira unjyane n'ubu butumwa kuri telefone zirumvirizwa, urumva baba bafite ibindi bitego, hari n'ibindi baba bifite ariko si bose banabigira. Niba ari urasirwa ku murongo w'urugamba imbere se niba arakubwira ko atazatunga smartphone mujye mureba iyo ntunze, abandi bazigendana mu ntoki, ibyo byose biba bifite icyo bivuze. Noneho wareba na Uganda byane twaragiye mu myitwarire y'igihugu cya Uganda uko kiyumva hano mu karere, ibyo bifite icyo bivuze. Noneho na Nyasimbe ntiwamwibagirwa perezida w'inama y'abaminisitiri ya Togo, kubera yuko niwe muhuza wa Afurika yunze ubumwe, niwe ufite izo nshingano ya kipe ayoboye irimo na Olusegun Obasanjo, ikabamo wahoze ari perezida wa Kenya. Olusegun Obasanjo nawe yahoze ari perezida wa Nigeria, n'abadamu babiri wahoze ari Charles Zewde wari Ethiopia ndetse na Central Africa na Catherine Samba Panza. Yego, abo ngabo nabo barimo aho ngaho no muri Afurika y'Epfo no bari mundi. Abo ngabo bose urumva nibigera kuri Nyasimbe n'ubundi egare ko birabigeze kuri babandi bose. Nivuga ngo bwa butumwa bwa Kisekedi buraba bwamaze kugera aho bireba. Kugira kuri Afurika yunze ubumwe, raporo barahita bayitanga hehe muri babafatanyabikorwa byabo. Uyu munsi 97% by'abaguzi bose bamenyera kuri internet amakuru yaho bagura ibicuruzwa byose bagura. Niba amakuru kuri business yawe ari ahandi hantu hatari kuri internet, ubwo urashakira abakiriya aho batari. Reka mbivuge neza, niba udakorana na Afrinovators mu kumenyekanisha business yawe, urashakira abakiriya aho batari. Uyu munsi Afrinovators ifite promotion yitwa Toto Digital Promo. Hano tukubakira website nziza kandi igezweho, yaba ya business isanzwe, e-commerce, NGO, amashuri, ibigo bitanga service n'ibindi. Tugukorera Google profile itanga amakuru yose kuri business yawe, tukaguha na domain name nka .rw.com cyangwa se .org. Ikiruta byose ariko tukwinjiza muri huza.rw. Uru ni urubuga rufasha business zo mu Rwanda kuboneka ndetse no kumenyekana kurushaho. Aha ni abakiriya bashya bashobora kukubona. Niba ibi byose ubifite kuri huza.rw, tuguhigerageza cyangwa se trial y'amezi 3 nta kiguzi. Gushyiraho business yawe ku buntu. Urashaka gutangira? Hamagara cyangwa wandika ubutumwa kuri WhatsApp kuri 07 85 73 70 cyangwa usure y3.huza.rawa. Wanadusura aho dukorera i Nyarugenge mu mujyi mu nyubako ya TCB mu muryango nimero F1B inyuma ya Centenary House, ni hafi ya Simba Supermarket. Buri gihe uko usoje imirimo, iyo nta gahunda z'umuryango zihutirwa zigutegereje mu rugo, wifuza kuruhura ubwonko no kuganira nabo mwungurana ibitekerezo ku kazi kawe cyangwa ku iterambere ry'ubuzima, nguhitiyemo kwa Jados Bar Restaurant and Coffee. Aha niho hantu hatuje kandi hari smart, kuko baguha serivisi za 5 stars, waba wifuza kuhafatira amafunguro ku manywa, kuhakoreshereza komandi ikagusanga iwawe mu rugo, ku kazi kawe ndetse n'ahandi waba uherereye, cyangwa kuhasangirira n'abawe icyo kunywa, yaba ibisembuye n'ibidasembuye. Ngaha ahantu hari smart mu mujyi wa Kigali kwa Jados Bar Restaurant and Coffee, bafite aho mwaganirira hatuje, mwifuza gukora inama zaba iz'akazi, inama y'ubukwe, aho mwakwiyakirira muvuye gusezerana. Bafite ahantu hatuje hisanzuye kubifuriza abanyi isabukuru nziza n'ibindi birori. Bafite sale z'imyidagaduro, harimo aho berekanira imipira yose by'umwihariko yo ku mugabane w'Uburayi, aho gukinira biyari kandi zirenze imwe, ndetse n'abakunda gususuruka bafite bande ya karaoke n'igisope buri weekend. Bafite umwihariko w'akabyiniro night club. Jados Bar Restaurant and Coffee Shop ni ku Gisozi ujya Beretwari, ahegeranye n'icyapa cya bisi zijya mu mujyi. Bafite n'andi mashami hafi ya gari ya Batsinda ndetse n'i Kanombe mu Busanza. Kubifuza ko serivisi zacu zibasangaho muri, mwaduhamagara kuri 0788 35 11 27. Jados Bar Restaurant and Coffee Shop, urugero rwa serivisi zinoze kandi zihuse mu Rwanda. Muri niko babita abafatanyabikorwa. Twebwe batwita abasagurirwa bikorwa, twe tukabita abafatanyabikorwa. Ibwo nuko nguko mu mvugo bivuze. Twe batwita abasagurirwa bikorwa, yego, twe tukabita abafatanyabikorwa. None se Clement, ikibazo aha ngaho wenda turimo turanasoza, I think ko dushobora gusoza, ariko tugasoza tuvuga ngo harya ubu yego muri Kongo ni iki kigiye gukurikiraho? Muri Kongo rero kumenya ikintu kigiye gukurikiraho, hariya hari indirimbo z'iwabo, iyo zirangiye hari igihe urumva ziba zifite iminota myinshi, hari igihe ugira ngo irarangiye ahubwo ari bigiye gutangira. No muri Kongo rero biri kubayo mu bijyanye n'umutekano n'umwuka mubi w'amakimbirane, wabigeranya n'izo ndirimbo basanzwe. Ariko ikibazo cyaho urumva hari Ebola,
yego abantu bahanze amaso ituriho zuwa ariko se Ebola ninde uyihanze amaso nabwo urebye uburemere bw'aba ari abantu iri kwica muri Repubulika Demokarasi ya Kongo n'imbaraga ziri gushyirwamo. Ufite wawe uhagarariye ngo OMS Gabriel yarahaje ntiyahaje se yarahaje agera muri Uganda ahantu OMS yageze tuba twumva mwamana OMS ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika yakuyemo imigabane urumva yakuyemo imigabane nyine urumva ariko niyo yayishinze gukuramo imigabane ariko ku muntu washinze nanone urumva icyo bisobanura ntabwo kitera inkunga ariko urumva niba yahaje tuba tugeze ngo turebe ngo harya aba bantu niba ariko se undi OMS ifite umuturage wa Kongo umuturage wa Kongo gupfa birabwiye iki OMS none se niba Kinshasa ubwayo bayishinja ko nta kintu iri gukora nta mbaraga iri gukora none se MONUSCO ni kimwe nyine ibyo ni kimwe kuko urareba ingengo y'imari igenda kuri MONUSCO ariko bavuga ngo MONUSCO yaje kubungabunga amahoro ahantu atari yego ejo nagiye kumva numva Guverineri Manziwiri ari kuvuga ngo babahaye amafaranga yo kurwanya Ebola ngo none tuza aho ari nyine amafaranga yo kurwanya Ebola barayaguha nyine akajya mu mifuka ya bamwe ibyo birasanzwe baratanga se y'ubwayo amafaranga ashobora kuyatanga ariko no kugeraho n'ikindi hari igihe njya ntekereza ko bayatanga mu magambo oya no mu bikorwa ashobora kuyatanga ariko no kuba yahagera nabwo ni ikindi simbizi ubwo njya ntekereza ko bayatanga mu magambo oya no mu bikorwa barayatanga ariko wakwibaza ngo ushobora no kuyatanga ukanayasubiza ushobora no kuyatanga ukanayasubiza nibyo nenge kubwira kubera ko ONG zo muri Afrika nuvuga ngo bahita bazana impuguke ziza abo baganga bahita babazana bakazana expert bakazana maze gukora ubushakashatsi abo mafaranga barayaguha ariko asubira iwabo none abo ba expert uvuga ngo baraza OMS bakayisubiza amafaranga yazanye n'ibyo bindi by'inkunga nyine inkunga buri gihe n'ubundi ziriya nkunga ntabwo ziba zifitiye akamaro Afurika ahubwo wowe wongeraho niba wemeseje ko gufata mu cyorezo cya Ebola iyo yaguteye inkunga aba yikoherereza n'imiti ntugarukire gusa no kuri izo impuguke n'abaganga iyo miti izo nkingo n'ibiki byose baraza ahubwo nawe ukongeraho bakasubiza iwabo nicyo ubundi gisobanuro cy'inkunga ubundi iriya nkunga nabwo ni uburyo bwo gusahura ariko butagaragara mu buryo nk'ubundi nka bwa bundi wenda bwitwaje intwaro buno bwo no kugusahura mu bwenge none Clement yego wenda turimo dusoza nk'umunyamuryango wa Afurika yunze ubumwe niko nzajya nkwita umunyamuryango wa Afurika yunze ubumwe nzajya nita kibazo nuko banegurana ari amanegu nzajya nita Clement umunyamuryango Afrika y'Urasirazuba mwite umunyamuryango wa Afurika yunze ubumwe none ibirenze ibyo kwita umunyamuryango wa UN ariko kibazo nakubwiye ngo banegurana amanegu zanegura uravuga ngewe se nawe uri umunyamuryango nta kibazo n'ufite ubwene gihugu bwese ntabwo ngiye nabihakanye yego urabyemera se nawe ibyo ngibyo byose none se nyine nk'umunyamuryango kubera ko igihugu ntabwo wakwihakana igihugu nuko oya reka nibarize Clement nk'umunyamuryango igihugu ni umunyamuryango kandi n'abaturage ubwo twese dusa tubanyamuryango nicyo babivuze nyine ndi kwibariza nanjye nagusubije n'ubundi mu buryo wenda nubwo budahuye nuko ubishaka reka nibarize Clement nk'umunyamuryango urumva wakora iki kugira ngo bino bintu oya ngiye nta rufunguzo mfite nkanjye nta rufunguzo mfite rwa biriya kubera ko urufunguzo rufitwe n'abategetsi ba Afurika muri rusange b'abanyamuryango bya bihugu nyine uri kuvuga 55 bya Afurika yunze ubumwe 8 bya Afurika y'Urasirazuba iby'ijana 90 na bingahe byo muri Loni ntago bibamo muri Loni habamo ibihugu 190 na bingahe ariko ntibibamo urumva aho ubundi urufunguzo rwo ntabwo wajya kurushakira kure rufitwe n'abategetsi ba Afurika we iyo tuganiriye akenshi dukunda kurangira topic tuyigize ya Afurika kuko tuganira tuvuga Kongo tuvuga u Rwanda kandi Kongo is Africa reka I know tuganira tuvuga Kongo tuvuga u Rwanda n'u Burundi tukazarangiza tuvuza Afurika yose reka ugiye kureba ibibazo biri mu Burasirazuba bwa Kongo by'umu makimbirane nureba mu bindi bice bindi bya Afurika uraza gusanga hari indi bihago bifite isano n'ibyo ngibyo ari nayo mpamvu ibyo bibazo byose bita byototera Afurika muri rusange kubera ko nk'iya Repubulika Demokarasi ya Kongo tuvuga umutungo wa Kongo
wavuga ko ari wo mutima wa Afurika. yego Ariko umutima wa Afurika urakiza abanyaburayi na Amerika na Aziya. ese buriya bizagenda bite n'abanya ko muri Kongo ari peteroli urabizi Peteroli yo muri Kongo ariko ntose yapimwe nande rumvara barabizi aba kuko nibo bayipimye. Nayo mabuye y'agaciro tuvuga nubwo rimwe rimwe byagaruka bakivuguruza ngo turabizi ngo hano ntayahaba ngo hari yarahari nibo bayapimye ratatubwira Abanyafrika ntabwo twe tuzi ko mabuye y'agaciro ikarita barayifite mapu yose barayifite banakoze na mize y'ishinguranyandiko. yego ku buryo na Amerika ye basabye akabwira ngo muvuye aho ni ukuvuga ngo ibyo byose barabizi ahubwo bose batumuteraho isuka ya mbere. Ntose wa Museveni na Tanzania bagiye kubaka byagenze biti European Union yarahagurutse ngo bizangiza ngo bidukikije abaturage bagireho ingaruka ukagira ngo n'abaturage babo. So Clement ngaho dusoza Yego. ubutumwa ndayishimiye na coach Tshisekedi yageneye ndayishimiye Farenya Simbe na Museveni buvuze iki ku kibazo kiri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ikibazo cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abantu bose bakiganiraho bagica hejuru ntago bareba mu mizi y'ikibazo aho ntago ari gusubiramo narrative y'ubutegetsi bw'i Kigali bareba mu kuko Kigali ivuga ko abantu bakwiye ngo kwinjira mu mizi oya ariko si narrative kare itonde ngenda ndimo ndakubaza Kigali ivuga ko abantu bakwiye kwinjira mu mizi bakareba none se Tabombeke ni Kigali ko bivuga wandetse nk'ivugira uko vuga Kigali gusa umuntu yabyumva gutyo Kigali ivuga ko kubera ko iri implique niyo nge kuzana ivuga ko abantu bakwiye kwinjira mu mizi bakareba ikibazo iyo mizi Kigali ireba abandi batareba ntiyihemize none se abandi batareba nibyo twavugaga mu kiganiro twakoze ejo bundi tuvuga ngo ntavugane njya mu kanwa nibyo twavugaga ejo bundi kuko tugiye kuzana discours ya Tabombeki tukazana nyakwigendera marahemu Julius Nyerere Kambarage mu myaka isaga 40 ingahe yavugaga ibyo bibazo wasanga n'ubundi ibyo bari kuvuga uyu munsi byaravuzwe n'abanagiye. Impamvu nyene kubaza gutyo nuko abo babivuze bikarangira bagapfa bakagenda. Yego. Kigali gakomeza gusubira mu narrative nubwo bavuga Kigali bamwe bavuga ngo nabo ngabo bavuga cyangwa se birengagiza ukuri barakuzi. None si iyo mipaka ubwabyo yakaswe ukisanga ibyo bice by'urasirazuba bwa Kongo bigiye muri Repubulika Demokarasi ya Kongo byari u Rwanda ni Abanyafrika ubwabo cyangwa n'Abanyarwanda bakase ibyo bice. Ni Kongo yonyine abantu bakase ikisanga ku Rwanda ko hari ibice by'u Rwanda byagiye kuri Uganda tubizi mu gihe cy'ubukoroni hari ibice bya Tanzania byari u Rwanda akagera ikibazo ubwo ibyo Kongo biraza ko nta rugo nyine ruyoborwa nk'urundi kora ko imyitwarire ya Demokarasi ya Kongo kuri aba baturage bisanzaho siyo myitwarire ya Uganda siyo myitwarire ya Tanzania cyangwa nuko Kongo ari ifite imitungo myinshi oya siyo kibuza ngo cy'imitungo kuko tugiye kureba muri 60 n'ubundi iki kibazo cyari gihari na Loni muri 60 urebye mu bisigara amatongo urasanga muri 60 byaratangiye muri myaka za 60 wakwibaza ngo muri icyo gihe muri iyo myaka 60 n'ubundi nibwo hari hashize imyaka mike icyo kibazo kigiye kuko Clement hari n'abantu bibaza ngo kuki mu bihugu byose bituranye n'u Rwanda Kongo ari ikomeza kuba ikibazo ariko nuvuga ngo none se Kongo ko yasifata abo baturage bari aho ngaho ikabazaniraho abandi bavuye mu bindi bice kugira ngo bature aho ngaho baburizwemo kuki ariyo yarwanye no guhindura amazina amwe namwe y'ibice bisanzeho none se ibyo bice bihuza n'amabuye y'agaciro none se Rakaroberi ntitwaga Rwicanzige urumva kuki yahinduye nyine ibyo bice nase ko yahindutse ariko nyine kukubwira nyine nabyo ibyo byose uri kureba aho ngaho uruza ko bisanga byanze bikunze iyo myitwarire nyine kuri Uganda yo ko u Rwanda niba rwamije kugarura ibyo bice kuki rwo rutayigarura u Rwanda ze niba ariko byo untangirira ruhara n'amasoso ntabwo atangira kubwira umuntu ngo niba natangire hangara ngo agomba gutangirira hangara byano birashoboka never no igihe kiragera kikabisobanura kuko ntabwo wajya kuvuga ngo umuntu yahereye hangaha niba umuntu niba agiye guhinga umurima w'agahera iburyo ntabwo baza kumubwira ngo cyutahereye ibumoso niba uzi umushinga wo ko yawuteguye aho ngaho byo ntabwo byakwiye kuba ikibazo ariko urebye iyo myitwarire ya Kongo muri rusange nuko abene igihugu bafatwa nubwo n'abandi bose bahuriye ibibazo ariko ushyize ku munzani ntibingana ikindi ariko Kongo irimo n'abantu benshi bayirwaniramo bashobora no kuyirwaniramo mu nyungu zo kuvuga ngo yego reka duteranye Kongo n'u Rwanda tube twiba ibyo twiba mbatanye mbayobore niyo twavuze niyikomeza n'ubundi kugenda kandi n'ubundi biracyagoye mu gihe Afurika itarisobanukirwa ngo imenye ngo ni iki dukeneye ni bande bo kugishyira mu bikorwa dusoreza
urakoze cyane. keretse niba hari ikindi Birahagije mu gitondo buriya abantu nta n'impamvu yo kubafata umwanya muremure, hari Yego, byinshi nabo bagomba kujyamo, Yego. ngo turakomezanya mu yandi masaha ari imbere. reka ngushimire Ndayisenga Clement. Urakoze cyane nawe. Reka ngushimire n'umuvandimwe Mukama wakoze cyane kuba twari kumwe ku buhanga bw'ibyuma. Reka twifurize abantu kuza gukomeza kugira umunsi mwiza. Yego. uyu mujyi urimo amaduka menshi agurisha amatelefoni, ndakuraho iryizeye nguramo iPhone kandi bakampa garanti. Niba nawe wibaza ikibazo nk'iki, sigaho kubunza imitima wirirwa ushakisha, kuko Future Mobile Store niwo mwihariko wacu. Uhereye ku mafaranga 150 gusa, iri duka riraguha telefoni zigezweho za Samsung na iPhone n'ama-accessoires yazo nka charger, screen protector, cover, écouteurs, speaker ndetse n'ibindi. Kuva kuri iPhone XR kugeza kuri iPhone 17 Pro Max na Samsung Galaxy 05 kugeza kuri Samsung Galaxy S25 Ultra na Fold 7 zose nshyashya kandi ku giciro gisa n'icy'uruganda, urazisanga muri Future Mobile Store. Ushaka guhindura telefone ya iPhone cyangwa Samsung ufite ukagendana n'igezweho ibizwi nka top up, urayizana ukongeraho udufaranga duke tukagufasha kuyihindura ukagendana n'igezweho. Umwihariko muri Future Mobile Store ni uko iyo uguze telefone yacu tuguha garanti y'imyaka 2. Waba uri muri Kigali cyangwa uri mu ntara, iyi telefone turayikoherereza kandi tukishyura igiciro cyo kuyikugezaho. Dukorera mu nyubako yo kwa Makuza ateganye na parking ya Beka, hakurya haba haparitse abamotari ku muryango wa 35. Ku bindi bisobanuro waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri 07847286 no kuri website wa@futuremobile-store.rw. Wadusanga no ku mbuga nkoranyambaga zacu hose ni Future Mobile Store. Gana Future Mobile Store, telefone zigezweho mu Rwanda tuzishyire mu biganza byawe.